Isabukuru yanjye, isabukuru yanjye, inkota ku wanyibarutse. Isabukuru yanjye, uburibwe bumunga mama. Imana yashimye ko mba uwo ndi we, umutima wanjye wizihiwe no kuyihimbaza, iyo yampaye kubaho ku munsi utari uzwi. Isabukuru nziza kuri wowe mubyeyi wanjye. Ishima ishami ryawe ndashishe, ndagushima. Ishuri ryawe nizemo ntarinjira mu yandi, ndarishima. Ishusho yawe nziza ihora intembamo. Mama, isabukuru yanjye niyo yawe shenge. Iyo iyi tariki igeze, umutima unshinja amakosa. Nibuka ko nakubujije amahwemo nkiri urusoro, naba n'umuntu sinkuha agahenge na rimwe. Untwite ntiwagohetse, uruhande waryamiraga rwari rwararushye, ubushyuhe bw'ijoro ari bwose. Imbaraga nke zuzuye ububabare mubyeyi. Mama, umunsi wo kunyibaruka ntiwatuje, amarira yagutembaga ku matama yawe. Uremera ntiwanyica, uranyibaruka ndakubaha. Naje nkukwiza amarira, unsanganiza ibyishimo, kuribwa ubyibagirwa ukimbona, shimwa mama. Isabukuru yanjye nziza, impano yanjye. Isabukuru isusurutsa umutima wanjye, isambu itarumba nagabiwe n'Imana, urusobe rusobetse imbusane za byose, isonga ni ugusenga ndahimbawe. Isabukuru impamvu yo kwizihirwa, imbarutso ni mama mwiza nahawe nkunda, niwe untera umunezero muri byose, mama uri urugero rwiza kuri njye, ukaba inshyimbo nicumba mu buzima. Ni wowe wanga ko nzimira ngo ntazima, iyo ntuje ntekanye nishimye urishima, natera intambwe njya mbere uti ntiwiyime, nataka indwara uti gira ubuzima mwana wanjye, nakosa uti gira utya nta munabi. Mbema, ni kuki isabukuru yanjye itaba iyawe? Ni wowe kibasumba nkunda kurusha abandi mubyeyi. Uri imfura mu beza, ukaba bucura mu gukundwa. Uri data, masenge, mukuru wanjye, uri bose banjye. Witanga utiganda, watanze amafaranga ngo mbeho ubwo nari ngeze kure y'ubuzima, ndabikubahira mama. Niwe wanga kurira nkurora, iyo ugeze mu mage uriyerera, ukanyereka ko utigeze wijima, ukamwenyura unsanga useka, ukansesekazaho urukundo utanyikinze. Mama, uru rukundo rwanjye rwa mbere, ni wowe buzima buzira umunabi, komeza utsinde utatse neza mubyeyi. Ntawakundutira muri iyi si, ni wowe wanjye. Ni wowe uzi ibyanjye byose, uri umunyamabanga wanjye. Isabukuru yanjye, urwibutso ku banjye, ishusho yo kwigira ijuru kwanjye, ineza abangwa mu ntege n'abankunda. Ikizihirwa n'abataramyi bagahimbarwa umunsi udasanzwe waserukiye iyindi. Umwari wuje neza urukundo n'ubumuntu yavutse, impundu zitari impuha ntizivuzwe, amakondera atsikime, ingoma zisuke, umwiza yizihiwe n'isabukuru ye ni isheja, umurerwa warezwe yibarutswe neza. Uw'imbabazi umuterambabazi yavutse, umutoni utari bajeye ntakundwe, umutangana mutagomwa ntakundwe arakunditse. Ndi umuterambabazi ukunda abantu, sindi ikigande ndi umunyarwanda wanda, isabukuru yanjye, inzira y'ishimwe ryanjye, nishimiye ibyiza Imana yampaye iteka. Nyishima ntishisha, yanshiriye inzira, yambaye hafi kuruta umwambaro nambaye, insenderezaho ibyiza biruta ibyo mwe muzi. Mama, ndagushimira ko utantaye, wankunze mu bibazo no mu byiza, unyigisha kwiga, unyambura kwiba, umpa kwitwa umuntu, ndabigukundira. Nzaguhoza amarira mu gihe nkiri muzima. Isabukuru nziza kuri mwese, abo tungana n'abo tutangana, twavutse ku itariki imwe, muzahirwe. Imana ikomeze iduhishe mu mababa yayo, iturinde sekibi. Isabukuru nziza kuri njye.